bavukanye ibitsina bibiri nicyo umuhungu nicyo umukobwa kandi byose birakora yego wakena gukoresha kimwe ugahitamo ikindi gutyo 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 wabigenza gute Jangan nak. Si wajitamu kuifat. Jangan. Wajitamu kuja gufungisha cimwe. Wareka cimwe cigapo. Jangan. Jangan. Ndi byandi ari gusanga ku mukobwa urabyifitiye ubwo nkeka ko wa mugani yo waruvuze ngo ari mvuze ni chatse kuvuga ko ahita yitungana hari umunsi tuzaza mu birori byawe ubwo uzadutumira uti muze muhekenye kuri ibi bisubizo uko Imana yabikoze burya ariyo kwizerwa Bonjour, bonsoir, bon après-midi mes chers amis, les amis de Homeland 7 TV, TV pour tout le monde et toutes les choses et toutes les occasions. J'admire pour tout le monde qui s'abonnait à notre chaîne, j'admire parce que quelqu'un partageait l'activité à notre chaîne, Turabikunda cyane. Je m'appelle Simeo, nitwa Simeo, banabanda kunyihanganira mfite akantu nakita. Kutamera neza yego nabashitsi bacu rera nabashitsi bacu nk'ibisanzwe abantu bamenyere ko Homeland 7 TV koresha abantu babiri batatu uyu munsi turi kumwe n'abantu barenze umwe ni ibintu byiza cyane gira ngo murabibona afite ubushobozi yabo renzi zabo zikora neza ni abantu mu byukuri basobanutse nakagombye kubavuga mu izina ariko igihe cyose umuntu mukuru arivuga buri gihe Ninde witeguye tubaye kaza kuri kamera za Homeland 7 TV. Eh murakoze cyane. Ni amazina yange nitwa Igitinyiro Dani. Yego. Muraho neza. Murakoze kunyakira nange nitwa Mukabitsinze Miriam. Murakoze. Ni wawundi. Ni wawundi umenyereye. Umenyereye mu biganiro bitandukanye ni Pastor Gakwandi. Pastor Gakwandi, turagukunda cyane. Gakwandi byari bimeze neza? Bimeze ba. Good, aha. Yego. Tukugeze. Kanje nabashoboje. Nitwa Murekayite Zipola. Murekayite Zipola. Zipola bisobanuye iki? Okay, reka tubyibare. Singombwa kubivuga. Ariko nyine uko biri kose twishimiye kubatumira kuri kamera za Homeland 7 TV ni ibintu byiza n'umugisha tugiriwe wo kuba twatumira abantu mureho bimeze gute muri imizi ibintu bimeze gute ubuzima bumeze gute utuntu n'utundi yego mutubwire reka duhere ku gitinyiro Dani Dani ibintu bimeze gute abantu barakonje nanone mugerageze mu museke yego bimeze neza burya iyo hariho amahoro umuntu abasha kugira abasha kumva yisanzuye mu gihugu cyiwe burya ibyo bintu ntibigira uko bisa cyane wowe tugize n'amahirwe yo kukuganiza wowe usanzwe uri n'umuhanzi hari indirimbo turimire ka kantu waturimbeho cyagiye hari umunsi tuzaza mu birori byawe come on Hari umunsi tuzaza mu birori byawe ubwo uzadutumira uti muze muhekenye kuri ibi bisubizo uko Imana yabikoze burya ariyo kwizerwa That's good ni byiza cyane impano y'igitinyiro Dani murayibona gute reka tuganire ku mpano impano cyangwa se umuhamagaro mu bitekerezo hiki nakoze nanjye nka Miriam impano mbona ari ikintu kiranga umuntu aba yarahawe karemano n'Uwiteka kiramufasha kuko yaba mu mibereho ye yose ya buri munsi impano ufite ibasha
kugeraho waba ubabaye waba wishimye tuvuge nka gitinyiro Imana ifite yo kuririmba ntekereza ko nawe ngirangara bizi mu mubabaro we yagira wose nizera kutaguhera nafite impano yo kuririmba ndabeshya gitinyiro ntabwo beshya rwose icyo kintu rero ku muntu ufite impano yo kuririmba Imana yo kuririmba ubundi nta kindi kiyihumuntu imuha ibyishimo muri we gakwandi wowe iyo bavuze impano cyangwa se umuhamagaro ubitekereza hehe umuhamagaro ko ari ikintu kidasanzwe umuhamagaro ni ikintu kidasanzwe ni ikintu umuntu atiha ni ikintu Imana iguha yego gute rero ni ikintu Imana ni impano nyine Imana iguha okay urakoze cyane nubwo ngo impano ni Imana itanga ya urakoze cyane Sibyo urabuze ko impano ni Imana itanga. Yes. Umuntu afite impano yo gucuragwa n'urugera. Iyo mpano ni Imana itanga. Ntabwo ari impano. Atari impano. Ntabwo ari impano. Ni impano. Kare. Ntabwo ndi ari impano. Ntabwo ari impano. Gute? Imyuka mibi abakoresha. Ye ni imyuka none se. Ariko ni gute uvuga ngo ntabwo cyo mwijambo. Ni gute uvuga ngo ntabwo ari impano umuntu afite ubushobozi bwo kuba yagendera ku gataro. Reka tuvuge ko pastor Gakwandi uvuye nko kubwiriza ubutumwa yego wabwirije abaturage abakristo banago babonye batanze ituro bite nuko nta mikoro ahari uratashye kandi ufite impano ubonye ufite impano yo kugendera ku gataro agataro agakubise ukagende uvuye kubwiriza ubutumwa iyo ni impano y'imyuka mibi ya satani kandi wavuze satani nawagira impano kandi wavuze ko impano itangwa n'Imana oya Satani na wajiri ma. Gute. Yini ukami. Angawa ya wali ni ukami. Hei. Ni gute leo satana jiri ma. Gono kubwa kwa njine imani tangwa ni imani. Hali kukuhari ni imani satana tangwa no. Ya. Aha. Wenda honga hon kwa pakumye mbariko stil. Sinyaka kwa satana fitu basho kwa kubaya tangi chinu naka. Harabu fiti. Gute leo. Satana. Gundi bibiria ya mifuga ngo. Ngo tuchira na nimi dafiti nyamani ichi. Namara. Tuchira na nimi ukayo mchiri la hana mwishu. Bivuze ngo Satani nubwo abantu bamufata nkaka ure abantu bavuga ngo Satani ngo turakandagira Satani baba batazi ibyo barigiye gukandagira Satani buriya ntabwo Satani nubwo ntabwo arakagabuga ntabwo arakagabuga gato ntabwo ahumbi bigori buriya rekare abantu basobanukirwa Satani wari abantu basobanukirwa Satani wari we abantu basobanukirwa umugabo turwana nawo wari we Umugabo murwana nawe subwo ni satani satani okay maybe wenda na satani twamungira amatanga impano gusa nkeka ko niba umuntu afite impano yo kuroga afite impano yo kugendera ku gataro afite impano yo gucuragura ubwo wenda twakanzura ko hari izindi impano hari abandi bantu batanga impano ngo ni Imana na satani yego wowe rero wowe impano ufite wayikuye njewe Yena iko yakumana kubera ikize none se satani ntabashobora kugufasha ubasha bwo kubwiriza oya ntabwo bishoboka satani ashobora kugufasha ukagira ubushobozi bwo gukiza abantu bibiliya zo konevuga iravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana niwe abana b'Imana nge namaze gusobanukirwa umwuka nawe umwuka ngendana none ushatse bwa ko umuntu okay ushobora kugenda ugasengera umuntu sibyo yego reka tuvuge ugiye gusengera umuntu nk'umukozi w'Imana none n'umupfumu araje aramusengeye nk'umupfumu umupfumu nese tuzi ni umukozi w'Imana ariko nawe ni umukozi w'Imana yego aramusengeye arakize nawe uramusengeye arakize itandukano ryawe nawe ni iri itandukane ry'uko we akoresheje imyuka mibi ariko nge nkoresheje umwuka wera sinzi nibo byumvise alala oke ya reka twumve yego usenga Imana uyasenga Imana ubu ngubu umucuraguzi nawe ugakorera satani kora imyuka gukoresha imyuka mibi okay good okay reka wenda ibyo ngibyo by'imyuka mibi tubireke hanyuma tugane ku bijyanye na simwemera ko anyway sinzi uko nabivuga ariko gusa icyo nashaka kuvuga ni ibijyanye n'impano
sinzi nibi sinavuga gute sinzi wenda ndikumva iki kigano kiri kunshanga wenda sinzi bitewe nuko mwakonje ntabwo dukonje sinzi ngo ndikuyora mumfashe iki kintu tukiganira turi kugana ku gusubiza iki cyari cyo cyose tugerageje iyi ngingo tuyiganira ku byanye n'Imana none ntago ndasubizwa nibi impano zose zitangwa n'Imana cyangwa se wenda satani nashora kwatanga impano ariko na satani rega buryo agira imbaraga mwari mubize ibi bintu urumva kugarutse urumva kugarutse mu murongo na satani agira imbaraga rero nakira imbaraga cyane n'ukuvuga ngo rona satani afite ubushobozi bwo kuba yakiza umuntu ibya satani n'ibiramba ariko ibyo imana sabyo biranamba cyane gute rero cyane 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 gute nyine ntabwo ndi kwisobanukirwa ni gute ibintu by'imana biramba Ibyimana biraramba cyane. Impamvu biramba buriya Imana ifite imbaraga, zimira imbaraga za Satani. Wenda reka nguhurugero gatoya. Urabona Mose ajya gukura Abisirayeli muri Egiputa. Imana yamuhaye ikimenyetso cy'inkoni. Inkoni ya Mose niyo yamize iza Farawo. Bivuze ngo ikirere. Bivuze ngo nubwo Satani afite imbaraga. Imbaraga ze ziri hasi y'izima. Okay. Okay, nibyo tubyemera. Wenda okay, ni impano twa turi gukomeza kubyanya n'impano. Dani hari igitinyiro Dani aturimbiye ku mpano ye. Nkubwo reka tuvuga ko uri umuhanzi wabigize umwuga. Uramutse ugiye nk'ahantu karimba ukabona abantu biziwe banezerewe wabwirwa n'iki ko ari imbaraga y'Imana iri kubakoresha cyangwa se ari imbaraga za Satani. Ibyo bintu bitandukanye ute nk'umuhanzi. Reka tubaze uriya muntu wo wimoso bwa gakwandi tubwire nk'igitinyiro Dani aramutse agiye mu kuvuga ubutumwa ari kuririmba yahanishije abantu bakizihirwa ibyo uburyo yizihiwe wabitandukanye uta niba ari umwuka w'Imana cyangwa se ari imbaraga z'abadayimoni zamwuzuye niwe tubwire tutabitandukanya no kuvuga we yaba ari mu mbaraga nyine z'umwuka wera kuko buri umuntu iyo ari muri iyo mpano yo kuririmba iyo umuntu ari mu by'Imana niyo ari mu bya Satani biragaragara gute uyu muntu yagiye mu gitaramo araririmba abantu bariziwe bamwe n'abadayimoni bahuriye cyangwa se gutyo na gutyo reka wenda tubyihorerwa ubwo nuko mu byumba yego wowe ubyumva ute murakoze umuntu Dani ashobora gukora igiterane abantu bakabaririmbira bakizihirwa ariko abantu ugasanga kuko duhangana n'imyuka ibiri ubundi uturutse ku Uwiteka n'uturutse kuri Sekibi kuba abantu bakuzuzwa bavuga hejuru bavuga Imana hari igihe baba bari kurerwamo na daimoni aha good urakoze cyane sha ako kantu mvugiye kuko ibiri ku isi byose bivuga Imana siko biba byerande kwako nabanga bamuremerine ibintu nk'ibyo nyine byo kuzura umwuka Satani ashobora kubikora kuko nawe afite imbaraga okay kupfa kumuvumbura ntibiba byoroshye urumva Dani nk'ubu ngubu ni umuhanzi yego afite imana yo kuririmba akizirwa kumbe wenda ni izindi mbaraga ziri kumukoresha uko biriko sinzi uko nabivuga gusa ni byiza twa turi kuganira ku bijyanye n'impano ariko uburyo twabakoranyije twashakaga gukomeza ku mpano noneho tugahita twinjiranya nyirizina mu gikorwa cyaduteranyije kugana ku mpano zanyu ni sinema igitinyiro Dani ni gute ufata umuziki ukawuzana sinema ibintu byose birashoboka reka tuba twasenze tuba twasenze kandi ibyo tuvuga hamwe n'Imana dusenga iduhereza imbaraga buri munsi uko bwije n'uko bukeye nta kibazo tuba dufite kuko buri munsi igenda igira ibyo twungura ni gute umuziki uhuza ute na sinema byose buryo umuntu agomba kugerageza byose akabikora Okay, umuziki wa SM Remix ugeze he? Umuziki wanjye nta kibazo muri iyi minsi ndumva
Okay, twa abakunzi aho muri 7 TV twakoranyije ibyamamare cyangwa se abakinnyi ba sinema nyarwanda nyeka ko nibwo batangiye projet babyinjemo bayimaze mu gihe kitari gito ari kuko biri kose babikora neza bakina muri Homeland Comedy mbonero no kubabwira ngo musure Homeland Comedy muri episode yabo na bakristo b'uyu munsi kubijyanye na sinema muheruka gushutinga ryari turimo turashutinga aba fana bacu nababwiye ubushize nababwiye ko tubafitiye ibyiza nababwiye ko turi kubategurira hanyuma nagira ngo mbatangaze iyi weekend ni byiza gusa mundushije iyi weekend turashyira hanze ikindi gice okay good mwese nimufunga amaso mbabwira akantu mu nkorera igite one funga amaso wowe reka wowe abandi ni bakanure aha turi abantu bangahanga niwe mbashije tubwire umara abantu barahanga ninjiri kubaza ni wowe kandi wireba abantu batanu okay impamvu tugakomojeho nuko turi abantu batanu ninde nane nande sinziriza komeza tubwire igisubizo cyacu sinziriye funga amaso ninde ni bande na bande na bande turi kumwe na Dani turi kumwe na Simeo sinziza turi kumwe kuma amazina yabo nari kwibuka ni uwo mumama se no mukuri ruhande ntabwo amazina yabo ndi kuyakomeza hose turi kumwe na Dani n'uwo mumama ukuri iruhande n'abamama babiri nanjye nawe ari kumwe n'undi mwana mutoya wakishe kare turi abantu batandatu turi abantu batandatu hanyuma rero tubwire uwo musitari wawe wazanye mu kiganiro wabihisemo ubikora ku bushake bwawe wumva wamuzana ubwo biri kuvuga ko naramuka akuza azibona wabitekereje ute kuzana umwana we mu kiganiro ntacyo bikubangamiraho tubwire umwana wanjye mba numva ikintu nkunda nawe yazakura kireba gikunda anagikora ni ukuvuga ngo niyo mpamvu amuzanye good urakoze cyane wenda hari ikintu nshaka ko tuganira hanyuma twongere twiyutse urubyiruko ko sida ntaho yagiye irica kandi igatwara abantu benshi by'umwihariko urubyiruko abantu bakwiye kwitwararika kugira ngo bataza kuhasiga ubuzima amagara araseseka ntayorwa kwifata ubudahemuka no kuba iyi nyangamugayo n'imibonano mpuzabitsina abantu bagasezerana bagejeje igihe yego ndakeka hari umuntu urimo aha ngaho utari yashinga urugo aha iyo bavuze gusezerana rero hari ikintu kigezweho umugore umugabo yego siko mubizi noneho hari ikindi kigezweho umugabo umugore muri rusange abantu baryama n'abahuje ibitsina mwebwe mubatekereza hehe undi mana ijya kurimbura Sodomu na Gomora nuko bari bakabije agasuzuguro ko gukora ubutinganyi ariko hari igihe umuntu avuka afite impano yo kuryamana n'uwahuje ibitsina nk'ubu nkanjye nkaba naravutse rwose nakubwiye ko iyo ari ya mpano y'abadayimoni oya ni ukuvuga hari ukuntu sinzi niba mubibona mwebwe hari ukuntu rwose ujya kubona ukabona umwana avutse ari umuhungu ariko ari umukobwa noneho kugira ngo atereta abakobwa agatereta abahungu bagenzi be ugasanga bijya bibaho icyo kintu njye ntabwo nyemeye bijya bibaho n'abazina no okay good none se umukobwa ashobora kuvuka ariko ukabona ni umukobwa ariko afite igitsina cy'abagabo yego umukobwa afite amaberi afite ibisabo ibiki byose ariko ugasanga nyine afite igitsina cy'abagabo yego ikibembe oya nta kibembe kibaho harabene ubwo abafite baramukaye aba yaravukanye ubumuka no kuvuga ngo umuntu wavutse afite ibitsina bibiri tumushyira mu cyiciro ikinyabibiri ubumuga uramutse rero uvutse ufite ibitsina bibiri kandi byose bikora
niba ufite igitsina gabo nacyo kirakora no kuvuga ko nyine niba ushatse imibonano mpuzabitsina n'umukobwa birakunda noneho wavuka noneho n'igitsina gore nabyo washaka imibonano mpuzabitsina n'umugabo nabyo bigakunda icyo gihe wabyitwara munte ntabwo mbisobanukiwe byose biko wavukanye ibitsina bibiri n'icyo umuhungu n'icyo umukobwa kandi byose birakora yego wakenera gukoresha kimwe ugahitamo ikindi gutyo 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 wabigenza gute wahitamo kujya gufungisha kimwe wareka kimwe kigakora igishoboka ko kivaho cyavaho yego reka tubwire yego ko byumva nyine ndumva bafata kimwe bakagifunga ubundi hagakora kimwe okay uramutse ni ukuvuga ngo umuntu aramutse avukanye ibitsina bibiri yego kimwe bagifunga kandi hari abantu bavuka kandi hari abantu bavukana ibitsina bibiri urumva none se nk'umwana wa yahitamo cyo bafunga noneho igisigara gikora nacyo akagihitamo byose aramutse ahisemo kugikoresha okay, ari nkawe wavukanye ibitsina bibiri sibyo ufite ibitsina bibiri sibyo icy'abakobwa n'icy'abahungu kandi byose bikora wahitamo iki wahitamo ko icy'abakobwa gisigara cyangwa wahitamo ko icy'abahungu gisigara nahitamo icyo mbona kizangirira ikihe nyine wahitamo icyo gitsina icy'abakobwa nicyo cyagusigaraho cyangwa icy'abahungu nicyo cyagusigaraho yerekana itemo itamo yenda itamo nk'agakwani n'undi mana yangize umugabo nahitamo icy'abagabo kikaba aricyo gisigara hari ikintu kimwe wowe ubyumva ute uramutse uvukanye ibitsina bibiri cy'abakobwa n'icy'abahungu kandi byose biriya gitibi rwose ubwo bikaba icy'abahungu ariko niba ari mu kinyarwanda bavuga gushyukwa niba uri umuhungu ugashyukwa niba uri umukobwa ugashyukwa icyo gihe wahitamo ubuhe buryo njyewe ntibyumva kuko n'ubundi niba waravukanye bibiri n'ubundi imico yose urayifite hari ikintu utari gutekereza neza ukuyeho icy'abakobwa usigaranye icy'abahungu n'ubundi uzaba ufite imico y'abakobwa n'iy'abahungu byose bivanze n'ubundi uzahora ikiri umukobwa aya nahora icy'abakobwa ntabwo ibyo byakunda dore ikintu kizima niba bitakunda byose wabikuraho cyangwa ukabigumana ahubwo ukifata wakifata rero gute kandi ukeneye kubyara wasigarana imico yacyo icyo wumva wowe cyakugirira umumaro njyewe ndumva ari cyo wasigarana wowe watubwiye ko wakikunda icy'abahungu sibyo dana tubwira ko yakunda icy'abahungu wowe watubwiye ko wakunda byose nabikunda byose nabikunda kuko cyane kuko ebega hari ikintu mutunga oya hari n'igihe kigera ugakenera niba nk'umukobwa abuze wenda hari igihe umuntu mukuru hari igihe akenera gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se runaka ugakenera wenda nk'umukobwa wakenera umukobwa ukamubura cyangwa ukavuga ko yakwikora oh no oya kwikora si imibuzi ari kwa mugana uramutse ufite ese ari kwa mugana uramutse ufite ibitsina bibiri ufite icy'abahungu n'icy'abakobwa ukeneye umuhungu kandi n'ubundi byari bari gusanga ku mukobwa urabyifitiye ubwo nkeka ko wa mugana wari uvuze ngo nari mvuze ni ushatse kuvuga ko yahita yitunganya niba nyine ubishoboye byose yego ni gute nkeka ko uramutse ufite biruta akenera undi muntu runaka ntatubwire uburyo yakwitunganya
Okay, wenda ya topic tureke gusa twibutse urubyiruko ko sida ntaho yagiye tubibutse ko bagomba kwifata kwirina udahemoka no kubinyanga mugayo bifata hanyuma twibutse abantu ko bagomba gukurikirana Homeland Comedy uyu munsi bashutinze bafashe cinema ya mbere turasaba rero abantu ko babashyigikira bakabakurikirana bagakurikirana ibihangano byabo nakagaruka n'umunsi ku munsi rero ngiye nitwa Nshimye Imana Simeo ndabashimira uruhare mwagize kugira ngo iki kiganiro kigende neza abo twari turi kumwe mu mpande zose hanyuma mwibuke gukurikirana gukora subscribe comment share kugira ngo urubuga rutere imbere mugire ibihe byiza naho butaha turabashimiye mwakoze kwitabira interview cyangwa se ubutumire bwacu namwe murakoze ahubwo aricyo nashakaga kubwira n'abafana badukurikirana yego bikumva ko niba turi muri sinema ibintu byacitse yego bikumva ko niba batubonaga turirimba niba tubona mu nsengero bikumva ko twapaganye ntabwo twapaganye ahubwo nakandi gashya tubaze Okay. Nacho bitwaye nago twapaganye nago twatandukiriye. Of course. Yeah. Hari iyo umuntu akubona uri gukina akumva ko wapaganye. Nyamara ibyo uri gukina bibaho. Mhm. Yeah. Ijambo. Okay. Good. Twihuta ijambo rimwe. Nyina abantu babyumva yuko ibintu turimo nago turi gukina aho ni ibitekerezo. Nakazi. Yeah, yes. Good. Hanyuma Dani, wowe uravuga iki niki wavuga ari abakunzi b'umuziki wawe ari nabakunzi ba bibihangano bya muri rusange. Ni kuri bagomeze babikurikirane. Bagomeze babikurikirane rwose. Imana izaza ntabwo izabareka izabahereza umugisha cyane. Murakoze cyane mugire ibihe byiza naho ta. Yeah.